ntera. Byafashe indi ntera rwose. Batangiye ngo bazirone na FARDC, noneho ubu ngo umuriro uri kwaka noneho. Abazarendo na FARDC bari kureba nayo ingwe. Wazarendo iri gutera icyumvirizo, ikumva leta irimo iragirana ibiganiro ngaho za Rwanda n'ahandi, bakavuga bati ko twe twaraje mu kubafasha kurwana, mwaratwijeje ko nyuma y'urugamba niturutsinda, nidutsinda M23, muzadushyira muri FARDC, mu gisirikare cya guverinoma. Hanyuma ko mushaka kubisoza nta mirwano, bite? Tuzaba bande? Ati mwaradushutse. Aha rero Abazarendo batangiye bavuga ati dushobora kuba mu by'ukuri twaragambaniwe. Ngira ngo niwe mwuka uri kuvugwa hagati y'aba bagabo na leta ya Kongo. Iyi Wazarendo rero ihuriyemo n'imitwe yitwaje intwaro ibarirwa muri 30. Mitwe 30 yose. Ni benshi cyane, ntabwo batazanye. Umuntu wese wari ufite, nibashaka baba ari batanu bafite intwaro, bagomba kujya kwiyandikisha, bakemera ko bagiye gufatanya na guverinoma. Bamaze imyaka 2 bakorana n'igisirikare. Imitwe yose iri hariya muri Kongo, ukuyemo M23, abandi bose barakorana. Nyine yibumbiye hamwe. Ni cyane. Izo Nyatura n'izindi za ujya uvuga. Za PSRS, za VDP, za IPSRN nayo iri kurwana. Iyi ngiyi IPSRN niyo iri kurwana hariya za Nyamitabo. Ariko rero Abazarendo nubwo bavuga ibi, ngo igisiga cya Kongo nacyo kiri kubashinja ngo kubatenguha. Gute se? Kandi shira umwami mushuti wawe ejo bundi aherutse gufata disikuru avuga ko mwiyo bataza kuba Abazarendu ngo bakaba baratakaje uriya Urumva ko mutwe. ni kwa kwitana ba mwana. Rero ngo abofisiye bamwe na bamwe bo mu ngabo za FARDC ngo bashinja abarwanyi ba Bazarendo no kubatenguha, ngo bagera bakarwana ngo nkaho ngo wagira ngo bari kugenda mu murima w'intuza, ngo ntabwo bashyiraho courage ku murimo. Urumva ko Abazarendo bari gushya ubwoba bati ko mbona ibiganiro bari kugira. Oya, uwitwa Mbokani, hari inama iherutse kubera hariya mu Munigi. Ni nawe ni umujenerali autoproclamé, ayoboye icyama cyitwa ngo ni FC Nyiragongo. Aherutse gukora inama hamwe n'uwitwa Gaston uyobora FDLR di province ahitwa Muntumure cyangwa se Mutumure, ni hariya hafi ya za Kanyarucinya byensiri na za Kibati. Noneho aravuga ati ko muri kutubwira kugaba ibitero, ni cyagiye si uko ejo bundi ziheruka kujya mu kirere, ko muhora mutubwira ngo tugabe ibitero, mwamara mukadushora imbere, mwebwe FARDC mukisigarira inyuma, mugatuma abasirikare banjye bapfa, urumva bimeze gute? Ati muba muri kudushuka. Ati ibyo bintu byanyu timujye muza mu tubakingi. Ariho cira umwami yahise avuga ati rero ngo confirme ko ibyo twumvikanye mu nama ari gahunda. Bwakiye mu gitondo atumbagiza za Sukhoi. Bivuze ngo rero kwitana ba mwana, bamwe bati ntimuba muhari, abandi ngo nta mutima mushyira ku rugamba, bati se Abazarendo Abo bari kubivuga se bo baba bari Abazarendo muri FARDC? Nabo bakaba bati se mwebwe umutima mushyiraho, mwafashe akahe gace? Nibura uduce twambuwe turi he? Ikibazo, ubwo officer wa FARDC uhamera akavuga ijambo Mwebwe nk'iryo. mwadushinja kudashyira umutima ku murimo, none mwebwe bite? Nta videwo yitwa Kambuzi yabasanze mu birindiro byabo hariya muri Mugunga, babwira ati ni gute genzirirwa ndwana hano nta hantu nanditswe muri nominal z'igisirikare cyanyu? Ati mwebwe muri hano mwihishe gusa. Bamusaba imbabazi ati, duhurumiye. Bazarendo batangiye kuvuga ati abantu batangiye kutwitakana. Ni urwitwazo kuko bari kujyana ibiganiro kugira ngo M23 wenda babe bakumvikana, tubwo igihembo cyacu rero bashaka kukiburizamo. Igihembo ngo kwari ukubashyira mu gisirikare. Nese icyo kiroroshye nyine. None baravuga ati none iyi ntambara ko igiye kurangira nta rugamba, tuzaba abandi. Hari ukuntu umukoresha yitotoza akagushakaho amakosa, abona kuguhemba wenda kugira ngo abone uko tuzaguhemba. Noneho FARDC Ntabwo byoroshye. Rero avuga ati ko mudashyira umutima ku murimo, bite mwebwe Bazarendo? Rero se afande dushyire umutima ku murimo gute? Turi kumva muri mu biganiro. Mu biganiro mwebwe, ahubwo mwebwe kuki mu biganiro kandi iyo gahunda nta twavuganyeho? Ariko noneho ikindi cyo muri Kongo, si Wazarendo gusa. Ngo ejo bundi si bwo ngo hari umukongomani ngo yabonye ngo ageze kuri aéroport i Goma. Arapfa, babeshya ko ngo ari accident yakoze. Harya ngo ni imodoka zibaza ni Tata cyangwa ni haba hari indege? Hariya hari inzira ziba zitaraverisa mu kibuga rwagati, ariko ubu ngubu ingabo zisigaye ziva muri iyo mihanda ya kure zose bazikusanyiriza hariya ku kibuga cy'indege, plaine d'avion ya Nuza, hariya ku plaine nyine. So izi ngabo rero urumva zifitemo ibirindiro, rimwe na rimwe ziba zikorosinga Cyenyege. Babeshyaga ko yakoze accident agonzwe na bya bimodoka bitwara amazi bya kizimyamwoto, ariko amakuru twamenye ni ay'uko ahubwo uyu musirikare, kwa kundi nakubwiye ngo babazana batazi iyo bagiye. Urabizi ko bava Kinshasa babwiye ngo tubajyanye ngo Katanga, ngo tubajyanye muri Ekwateri. We yagiye kubona akibona ngo Aéroport de Goma, akiva mu ndege abona handitseho ngo Aéroport de Goma. Ndugu yangu yagiye ku ruhande ahita yikubita isasu. Ati kabisa, ati Ubwo rero ati n'ubundi ati sinzicwe n'umwanzi. Abambanjirije hano barahaguye, ntawigeze agaruka amahoro. Kandi koko dore tubabwira tuti ko twumva ingabo bazizana igitondo, ikigoroba muri Goma, ko tutumva izo basubijeyo. Bigenda bite? Yewe niyari ahita yikubita isasu tayari. Binyarukiyeho mu type umwarimu wagiye gutera burage, yari yahungiye muri Congo Brazzaville nyine, muri jenoside yakorewe Abatutsi. Barabeshyaga rero ngo bakababwira ngo utashye mu Rwanda ngo urapfa, ngo ahubwo mwebwe ngo turaje, ngo dushake ukuntu ngo tubajyane muri Amerika. Ngo yari azi ko agiye Texas. Bana, ngo arafura, ni umutype ugira urwego rwa hatari. Arafura rwose, ngo yiteguye ko bagiye kujya muri Amerika mu minsi ya vuba. Atangiye kwitoza Icyongereza. Ngo numva njyewe nzandi kumwe ngo naba Lil Wayne na Rick Ross cyangwa ibitereko bya bantuze. By'abashagi. By'abashagi. Noneho bagiye kubona ngo international, ngo bienvenue ngo à l'international, ngo aéroport international de Kayibanda Gregoire, ngo Gregoire ikigo se i Texas kibayo. Arasetsa ati ukuntu ati ninjye ngeze ko ngiye muri Amerika, ngiye kubona mu ndege iva i Kanombe, noneho ngo dusanga tata bafite lisite, ngo Butare, ngo kanaka, ngo Butare, ngo kanaka Rwamagana, Kibungo, tata ngo zihita zibapakira. Zicaye zibapakira zibajyana aho baturuka. None uyu nawe iyo uri indege wenda Ariko ejo bundi nakubwiye inkuru, nta rwose nta n'iminsi ingahe irashira ugira ngo na wenda abantu bakurikiriza inkuru tubagezeho hano muri Kongo zimeze nk'amaséries, ni nk'amaépisodes. Ni ubundi ni épisode. Kuko nakubwiye inkuru zo y'uyu munsi si y'ejo. Ariko isa ifata aho igiye guhurira n'iy'ejo, kuko za zindi zavaga Niyo ikomerezaho jise. Hari izari ziduherutse gutangaza zavuye Kinshasa, bazibwira ko zigiye hehe? Muri Ekwateri. Noneho barazibwira ati bamwe ariko barabikeka, bavuga ati ntabwo twurira indege, mubanze mujyane iki gikundi cya mbere, nikigero tugahamagara kuri telefone Tukumva ko bakatubwira ko amahoro. bagezeyo amahoro, ko bari muri Tugaruka. Ekwateri bya nyabyo, ati natwe turemera kurira indege. Hanyuma bamwe barurira, bageze mu ndege, wa mukobwa w'ijwi ryiza bara mu ndege haba harimo abakobwa bavuga kajwi kanyorotse, ati tokei na Est. Karabaye. Ko nta mitaka dufite ngo dusimbuke, bigende Hari gute? aho babwira ngo mwizirike imikandara. Barashwana bigira gute? Hari aho babwira ngo altitude mugezeho ngo ingana gute. FARDC ariko ikora erreur, ibarandinga aho bita Kavumu, ni muri Sud Kivu, kandi ho nta muriro uriyo. Noneho 400 ku ikubitiro bahita batoroka ako kanya, bavuga bati tokokendete, niyo ntero bari bafite. Ati ntabwo tujyayo, ibikapu n'imbunda bajugunya aho ngo barigendera. None uyu nawe yururutse akibona ngo aéroport de Goma. Si wowe ejo bundi bambwira ngo hari n'abatanga amafaranga kugira ngo ntibajyanwe ku rugamba, bayaha abafana? Aha ubu rero noneho Sud Kivu hariho n'ikindi kibazo gikomeye. Abasirikare bari kwirirwa basabiriza mu nsengero, ndugo yangu, kujya mu nsengero? nsengero. Abasirikare akaingia kanisani yambaye yose. Inifomu, akavuga ati pasiteri, ibyo bintu byo wanga icya cumi ni icyawe wenyine. Umuntu umwe kabisa. Uti kafufu kakulamba. Kafufu niyo nini? Fufu ya kulamba, tugomba kuma ku gafuko ko guteka n'ibindi byose. Ni ukuvuga ngo hariya twamenya amakuru ko ingabo ziri guteza akavuyo muri uriya mujyi wa Bukavu zisabiriza. Biba biniteye n'isoni kubona umusirikare wambaye idarapo ry'igihugu, bwana Aimable, ari gusabiriza. Ibaze iyo foto, abaye n'umusirikare w'u Rwanda uri gusabiriza. Noneho mu rusengero kweli. So aba rero ni ubusoresore bw'imyaka 17 n'umunani gutyo n'9, bwagize gutya bwakubiswe n'inzara mu bigo bya za Kansayo n'ahandi. Ariko impamvu yo kuba mu by'ukuri ngo barishwe n'inzara ntabwo ari uko batagabura, ahubwo bo batinye kuza muri Nord Kivu kurwana, kugeza ubwo komanda n'abasigaye baryamwo amafaranga, akavuga ati ok, niba udashaka kujya kurwana, andika hano. Sorora bien. Ajya yabyise sorora. Sorora bien. Sinya hano ko umushahara wawe w'amezi 2 Nzawufata. utazawubaza. Agahita abwira SE ati muhereze repos médical yuko arwaye. Aba rero bakajya muri biriya bitaro bya gisirikare birahitwa byitwa ngo ni Kafe. So noneho yahagera amezi 2, urumva ni menshi, inzara yamurya, agahita yurira ajya mu mujyi wa Goma, plutôt wa Bukavu, akirirwa asabiriza. Ngizi ingabo za FARDC ziri hariya muri Bukavu zajengereje abantu kugeza n'ubwo zijya mu rusengero zikabwira pasiteri ati: "Ntabwo uva hano, abakirisitu bakoze umurimo."